Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sida. Yesu ashimwe bene Data. Tugeze mu mwanya mwiza dukunda, umwanya w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya mu by'ukuri duha agaciro, kandi kuha agaciro ni iby'umumaro. Ku mwanya kuha agaciro harimo inyungu nyinshi, kubera ko ijambo ry'Imana ni umuyobozi, ijambo ry'Imana ni urumuri, ijambo ry'Imana ni itabaza ritumurikira. Mu ijambo ry'Imana harimo inama nyinshi, harimo inama nyinshi. Kandi muri ubu buzima tubayeho tuba dukeneye inama, tuba dukeneye gusobanukirwa mu by'ukuri inzira. Inzira kuko ntabwo wagenda utazi aho ujya, ariko ijambo ry'Imana riratumurikira tukamenya aho tujya. Rero bene Data, mwakoze kwitabira amateraniro, Imana ibahe umugisha. Ni iby'igiciro cyinshi imbere y'Imana, mu maso y'Imana iyo tubona turi mu nzu yayo nk'uku, Imana nayo iranezerwa. Dawidi ngo yajyaga anezerwa cyane wambwiraga kujya mu nzu y'Imana, ngakishima cyane, akabonaho kuba mu nzu y'Imana umunsi umwe biruta indi minsi myinshi kuba hanze mu bindi bisanzwe. Rero Imana ibahe umugisha, mwakoze intambwe mwateye munza mu nzu y'Imana. Imana izibahere umugisha uko mwaje kuba mu by'Imana, nk'uko Imana nayo ibe mu byanyu. Ndabikunda cyane kuko iyo tubaye mu by'Imana tukabyerekezaho umutima cyane, Imana nayo iba mu byacu. Kandi bene Data turabikeneye, dukeneye ko Imana iba mu byacu, dukeneye ko Imana iba mu buzima bwacu, dukeneye ko Imana iba mu miryango yacu, dukeneye ko Imana iba mu tuzi dukora, dukeneye ko Imana iba mu mashuri twiga, dukeneye Imana muri byose. Rero iyo tubaye mu by'Imana nayo iba mu byacu. Mbere y'uko rero dusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye uyu munsi, nagira ngo tubanze dusenge. Mana, turagushimye cyane kuko uri umukozi w'umuhanga, turagushimira kurinda kwawe Mana, waraturinze twebwe twese, urinda n'abacu, warakoze, icyubahiro ni icyawe. Wakoze rero kudushoboza kuza mu nzu yawe Mana, ni iby'igiciro, kandi ni wowe waduhamagaye, kandi kuturarika kwawe Mwami ni iby'umumaro, kubera ko twasobanukiwe neza ko utajya urarukira abana bawe ubusa. Byanze bikunze hari ibyo waduteguriye, kandi bimwe twamaze kubisogongeraho, kuko mu byatambutse Mwami habonetsemo ineza yawe. Rero tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe Mana, ndasabye kugira ngo umwanya nawe utubere umwanya w'umugisha, utubere umwanya wo kunguka, ijambo ryawe rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Mana, duce bugufi tuguhe umwanya wa mbere mu bugingo bwacu. Mana, nanjye ugiye kurivuga nciye bugufi nk'umukozi wawe, ndiyoroheje Mwami, ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Ngwino rero duhane umugisha n'abatwumva ndetse n'abazatwumva nyuma. Reka twese Mwami tuguhe umwanya wa mbere muri byose, kubera ko urakomeye. Rero duciye bugufi icyubahiro kibi cyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana rero Imana yampaye kuri uyu munsi tugiye gusangira, turabisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice ni icya 18, turahera ku murongo wa 21, turangiza icyo gice tugeze ku murongo wa 35. Nk'uko tubimenyereye gusoma ijambo ry'Imana uko riri, ijambo ry'Imana ku buryo busa nk'uburambuye, ku buryo umuntu yumva mesaje irimo. Rero umutwe w'aho hantu igice cya 18 muri Matayo, duhere ku murongo wa 21, umutwe w'amagambo haranditse ngo umugani w'abantu babiri barimo umwenda. Nuko Petero aramwegera aramubaza ati, Databuja, mwene Data, nangirira nabi nzamubabarire kangahe? Ngeze 7? Yesu aramusubiza ati, sinkubwiye yuko ugeza 7, ahubwo yuko ugeza 77. Nicyo gituma ubwami bwo mu ijuru bwagereranywa n'umwami washatse kubarana n'abagaragu be
umubare w'ibyo yababikishije abanje kubara bamuzanira umwe muri bo yishyuza italanto inzovu ariko kuko yari adafite icyo kwishyura shebuja ategeka kumugura n'umugore we n'abana be n'ibyo afite byose ngo umwenda ushire umugaragu aramupfukamira aramwinyinga ati mwami nyihanganira nzakwishyura byose shebuja aramubabarira aramureka amuharira umwenda ariko uwo mugaragu arasohoka asanga umugaragu mugenzi we yagurije idenariyo 100 aramufata aramuniga aramubwira ati nyishyura umwenda wanjye umugaragu mugenzi we yikubita hasi aramwinyinga ati nyihanganira nzakwishyura ntiyakunda maze aragenda mushyira mu nzu y'imbohe kugezaho amarira kwishyura umwenda abagaragu bagenzi be babonye ibibaye barababara cyane baragenda babwira shebuja uko bibaye byose maze shebuja aramuhamagara aramubwira ati wa mugaragu mubiwe naguhariye wa mwenda wose kuko wanyinginze nawe ntiwari ukwiriye kubabarira mugenzi wawe nkuko nakubabariye shebuja ararakara amuha abasirikare kugezaho azamarira kwishyura umwenda wose na data wo mu ijuru niko azabagira nimutababarira umuntu wese mwene so mubikuye umutima mbo aya ni amagambo akomeye ariko harimo isomo nanone rikomeye harimo inyigisho zikomeye kandi mu by'ukuri ni ibintu bibaho muri ubu buzima abantu bagenda babana n'abandi abantu barakenerana ariko angaha harimo isomo rikomeye cyane Petero yari afite ikibazo cy'abantu mu by'ukuri bamuhemukira cy'abantu bagenda bamugirira nabi ageze aravuga ati ariko si binzabivamo yegera Yesu aramubaza ati se mwene data nabimukira nzamubabarira ngize kangahe nzageze 7 Yesu aramubwira ati oya ntabwo ari 7 gusa aho uzageze 77 ni byinshi cyane ubundi 7 nyine ni umubare w'umwuzuro ni umubare utabarika niko navuga ni nko kuvuga ati uzamubabarira igihe cyose nta nshuro zo kubabarira zibaho rero Yesu yakundaga kuganiriza abantu mu migani yabakira imigani ariko abumva nyine bakumva kubera ko burya ngo umugani ugana kariho ariko ngo abigishwa be iyo babaga bihiranye bo yababwizaga ukuri kose impamvu yavugiraga mu migani ni uko yabaga afite ngo bamugenza bashaka kumuhemukira akavugira mu migani ntibasobanukirwe ariko abo gusobanukirwa nyine bagasobanukirwa birababaje kuko hari abantu mu gihe cya none bagifata ijambo ry'imana nk'imigani badasobanukirwa kandi ijambo ry'imana ubundi rirasobanutse nuko ariko abo gusobanukirwa nyine barasobanukirwa imana idufashe nuko Yesu yabakira umugani w'abantu babiri bari mu mwenda avuga ukuntu umugabo nyine yari afitiye abagaragu akabashinga ibye hanyuma ashatse kubarana nabo noneho haza uwa murimo umwenda mwinshi cyane aravuga ati uyu mwenda ni munini kugira ngo unyishyure ndakugura n'umugore n'abana n'ibitunze byose bigure kugira ngo ideni riba rishizemo ariko asaba imbabazi ngo arapfukama aratakamba ati mbabarira nzakwishyura noneho shebuja arebye ukuntu amupfukamiye ukuntu amusabye imbabazi aramubabarira amuharira umwenda we izo ni imbabazi zikomeye tujye twiga gutanga imbabazi aramubabarira amuharira umwenda we aramubwira ati ibyo kugura woya umugore wawe abana woya mube furi nta kibazo ndakubabariye kubera ko unciriye bugufi usabye imbabazi ndakubabariye aramubabarira n'umutima mwiza ariko kibabaje
ubabariwe ngarasohoka, urumva nta gushima imbabazi agiriwe, nta gutekereza ngo ashyire mu bwenge ahantu Imana imukuye, nta kwibaza icyo Imana ikoze kiremereye, ahubwo asohoka nawe ajya kwishyuza. Ajya kwishyuza mugenzi we wari muri mideni ritanaremereye cyane nk'iryo yababariwe. Nawe amucira gupfa amusaba imbabazi aramwinginga ati mbabarira rwose nzakwishyura undi ati oya, amushyirisha mu nzu y'imbohe. Noneho abagaragu bagenzi babo rero babibonaga ibibaye, babonye ibyo yakorewe na shebuja ko yamubabariye, barebye n'uburyo yanze kubabarira, birababaza cyane. Birababaza, bajya kubwira shebuja. Hari ibintu bitihanganirwa. Wenda twavuga ngo barahemutse, kuki bahise bajya kumurega, ariko hari ibintu mu by'ukuri ubona nawe birenze, hari ibintu bitihanganirwa. Ntabwo bihanganye, ntabwo bihanganye iki kintu kibaye, nabo ubwabo bumvise bibarenze. Ni gute yababari umwenda ungana kuriya, ariko akajya guhohotera mugenzi wari umwenda utari na munini, kandi we hari umwenda ungana kuriya? Ntabwo bihanganye. Hari ibitihanganirwa, hari ibintu bitihanganirwa, nabo ntabwo babyihanganiye, bumvise bibarenze, baragenda bajya kubwira shebuja. Shebuja akibyumva nawe aravuga ati ndababaye koko, n'imbabazi nari muhaye zideni riremereye, agenda ahohotere mugenzi we koko w'ideni ritoya kuriya? Shebuja nawe biramubabaza, biramubabaza. Aramuhamagara ati kubera iki, kubera iki ukoze ibyo bintu koko? Nari nkubabariye mbikuye ku mutima, kandi umwenda urabizi nawe ko waburemereye. Kubera iki uhohoteye mugenzi wawe ku ideni rito cyane yarakuma? Kuki utamugiriye imbabazi? Ko yaragusabye imbabazi mbabara nzakwishyura, kuki utamubabariye ngo utegereze? Urumva nawe biramurega, imbabazi nyine ziba zibaye imfabusa. Ngo amuha abasirikare bamufate bamugote, ubundi yishyure iryo deni yari yababariye kugeza igihe azarirangiriza. Urumva niwe wikozeho, nta bwenge yakoresheje, nta bumuntu yagaragaje. Bene data, tujye tugira ubumuntu, tunazirikane imbabazi twagiriwe. Aha rero Yesu amaze kubacira umugani avuga ijambo rikomeye cyane, avuga ijambo rikomeye cyane cyane ku murongo wa nyuma wa 35, avuga ngo na data wo mu ijuru niko azabagira nimutababarira umuntu wese mwene so wikwiye ku mutima. Ijambo riraremereye. Mu by'ukuri yashakaga kuvuga ati imbabazi mwagiriwe zirahagije. Kandi koko kuba Yesu yaratwitangiye akadupfira, kuba Yesu yaremeye kumena amaraso ye ku musaraba i Goligota, kuba Yesu yaremeye kureka ubwiza yari afite mu ijuru akaza muri iyi si, yabitewe n'imbabazi, abiterwa n'urukundo dukunda. Aduha agakiza ku buntu kubw'amaraso ye, atuguza amaraso ye y'igiciro, aratubabarira. Igihano cyari kituriho aragifata. Twaraho kugirirwa umujinya n'Imana, twari twaratandukanye n'Imana, twe twari n'abanyamahanga, twari abanyamahanga, aho twari duhuriye n'Imana. Yesu atwegereza Imana kubw'amaraso ye, kubw'imbabazi ze. Abayisiraheli nabo bari ubwoko bw'Imana, bari baramaze kwitandukanya n'Imana, byarivanze. Baritandukanye n'urukundo rw'Imana, barivanze n'abanyamahanga nabo bakora ibyangwa n'Imana. Abantu bose bahinduka abanyabyaha imbere y'Imana. Biba ikibazo gikomeye cyane. Yesu aritanga kugira ngo yongere ahuze abantu n'Imana. Noneho ntiyabikorera abayisiraheli gusa, oya, abikorera bose ku musaraba. Yireherezaho amahanga yose ku musaraba kugira ngo uzamwizera wese agirirwe imbabazi, abone ubugingo buhoraho. Yesu yaratubabariye. Ikibazo kigasubira ngo niba Yesu yaratubabariye, kuki twe tudatanga imbabazi? Niba yaratwishyuriye umwenda ukomeye gutyo, kuki twebwe dukomeza gufata abantu nk'abaduhemukiye? Kuki tutababarira? Ni ikibazo gikomeye.
Yesu aravuga ati uko niko data azagenza abantu badatanga imbabazi kandi barababariwe. Imana itwigishe bene data, iri jambo ry'uyu munsi message irimo niyo kubabarira, message irimo niyo gutanga imbabazi, message irimo niyo kuzirikana ko twababariwe. Twarababariwe, tugomba kubabarira. Iyo niyo message y'uyu munsi. Imana idushoboze, Imana itugirire neza, tujye tuzirikana imbabazi z'Imana, tuzirikana urukundo rw'Imana, kugira ngo natwe tubane neza na bene data, natwe dutange imbabazi, natwe tugaragaze urukundo kuri bene data, kubera ko Imana yadukunze. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, message y'Imana reka tuyihe agaciro, twige kubabarira, tujye gukunda bene data kuko Imana yaradukunze, Yesu yaradukunze aratwitangira, aratubabarira, natwe turasabwa kubabarira. Reka dusenge. Mana turagushima kuko ijambo ryawe ryiza, ni ijambo rikomeye cyane dusaba kubabarira. Mana dusabye imbaraga, dusabye ubushobozi kugira ngo tubashe kubabarira bene data nk'uko Yesu watubabariye. Ubidushoboze kandi nukura bumva ijambo ry'Imana, ubagirire neza, ubashoboze, abazaryumva nyuma nabo bazariha agaciro nabo, twese twiye kubabarira Mana kugira ngo tubashe guhesha izina ryawe icyubahiro. Urakoze kugiye kudushoboza, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe shuti yacu, ni utwiko